niryo gusa reka ariyo terime tutakoresha bamwe borwara puresha tuvuze mu mvugo twumva muzinifu turabashamura mu izina papa barikiwa sana uzi ukuntu uzi usirimba pa harimo muzinifu aho ngaho n'urugero gusa ntanzi siwe kuko n'umunsi duherukana yavuze ijambo ntazibagirwa mu buzima nyumva afite umuhamagaro yeah umunsi Yesu abambwa Bwana sifiwe amen guhabaye connection yihuta y'abadayimoni umugisha mwinshi cyane revera reve ariko nanje nzoba revera vuba reka ngusaba uhaguruke reve kubera ko turi inshuti wowe ntiwongora dukomere Imana amashi menshi cyane revera wo muri Philadelphia turakwiyegereje wagize neza kuzana inshuti yanje cyane urakaze Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane nubwo wasanze biyegereje karibu dukomere ijambo ry'Imana amashi menshi Yesu ashimwe cyane Yesu ahimbazwe dushimiye Imana yaduhaye umwanya mwiza umugoroba utarigeze ubaho utazongera no kubaho ikaba yemeye ko tubunezererwa Imana ishimwe cyane haleluya hari abantu benshi bararanye imigambi yo kuramuka ariko bitakunze ariko twebwe Imana yabihaye tuyikubitira amashi tuyishima kubera ko ntacyo twatanze kugira ngo tugeze aya magengo turi bazima haleluya dushimiye abayobozi b'igitaramo baturaritse Imana ibaheze umugisha mwagize neza cyane kugira ngo dutaramane namwe turabakunda kandi tuzabakurikirana cyane Imana ibaheze umugisha kindi nshimiye abashumba baje mu gitaramo Imana ibahe umugisha mu bakubitira amashi abashumba baba bafite ibintu byinshi cyane barimo by'imiryango yabo ndetse n'itorero umushumba uzoza mu gitaramo muzamo mwakira kubera ko abashumba baba bafite shuguri nyinshi Imana ibaheze umugisha kubwo mwihariko shima itorero ryantumiye muri ko bitira amashi buzira uburyarya muri abantu beza uhereye ku mushumba abayobozi b'abamama Imana ibahe umugisha nyarabakunze ba mama muzosubire mu ntumire nzose twarahujije biteye ubwoba Imana ibaheze umugisha n'abantu beza sinzi uko tuzotandukana ariko twabagiriyeho umugisha Imana ibahe umugisha mwinshi ndavuga umwanya mutoya kubera ko ndahamya neza ko nta basenzi baje nta bantu baduhatuje gukura mu kabari kandi turi babiri n'umushumba rero ndavuga umwanya mutoya duheze Imana ubwiza kwanza atukuzwe twishimiye kubona abayumbe Imana ibahe umugisha abayumbe ako nkunda abayumbe yeme Imana ibahe umugisha papa abayumbe bari bantumiye ushize nyabonye abayumbe benshi nzi n'abandi ntazi ndetse n'abaririmbyi n'abamama Imana ibahe umugisha
umuntu wese uzoguma mu gitaramo ntako azoba, umuntu uzokunda igitaramo ntako azoba. Pigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Amen. Umuntu wese uzokunda igitaramo ntako azoba. Daudi aratarama aravuga ngo nubwo ingabo zambambira amahema kuntera. Iyo umuntu yataramye neza adafite utundi tuntu ugatarama ariho umutima uri n'imbaraga n'ubwenge, hari imbaraga ijuru zarimanura kubataramye kugira ngo babashe kubaho mu buzima bwiza. Oh, haleluya. Hari intambara zazitsinda tutazirwanya kubera amavuta y'igitaramo. Kubera ko iyo dutaramye tuba duhora twitoza, kuko mu ijuru umurimo gusa no gutarama, nta gukora akazi k'amaboko. Tuzotarama, dutarame twatse umuriro, kandi nta saha ziri mu ijuru, nta masaha ngo sizeri yabaye ngo saa 3 zabaye. Tuzotarama gusa urufaya twatse umuriro, ijuru rifatwe. Kubera ko tuzoba twahuye na Babeli n'intumwa n'abahanuzi. Bene data batubanjirije bagahara amagara yabo. Tuba turi kumwe na Yesu bwiwe, umwana w'intama w'Imana. Tuba turi kumwe na ba Yoshua, ba Esteri bazoba baraho, nta gukengana. Nta muntu uzoba uhavuga ngo bonye ba telefone ngo canga n'abantu bose banesheje amapepo yo kwiba. Ariko nkunda Imana ye. Naimba kidogo hapa duniani lakini mbinguni nitendele yasa. Tuzosirimba twatse umuriro, nta mukungugu uzoburiyo. Ijuru ryubatse ukuntu kwiza bikiranuye neza, nta kantu k'agakungugu. Tuzosirimba twatse umuriro, abantu batabyitojeje bazogira ingorane. Duheze Imana ubwiza, dusome ijambo ry'Imana. Haleluya. Oh, ntabwo bizohekera hano mbinguni, tutaendelea yasa no kuri. Reka dusome ijambo ry'Imana kubwo gucungura umwanya. Ndavuga amagambo make kandi mfite umunezero gutaramira Bujumbura. Uhereye hano muri kicumba cya EPGR na hano mu gisagara cya Bujumbura no mu ntara nyinshi twahaboneye Imana. Francine n'umuhamya. Abantu benshi bagiye hanze, abandi baratawanyitse, ariko iki gihugu twakigiriye nk'umunezero, tubona ubwiza bw'Imana bukomeye. Cyo gitumiye tukigezemo tuzatumva tumerewe neza. Turasoma ijambo mu gitabo cya Samuel wa mbere gice cya 16 umurongo wa 6. Musoma yihuta nadufashe. 16 umurongo wa 6, Samuel wa mbere uragera ku verse ya 11. Some mu izina rya Yesu. Nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu aribwira ati, nukuri Uwiteka yimikisha amavuta nguyu imbere ye. Ariko Uwiteka abwira Samuel ati, turebe mu maso he cyangwa ikirere cye, ko ari ikirere namugaye, kuko Uwiteka atareba nkuko abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima. Amen. Amen. Turaganira ijambo ry'Imana rivuga ngo kwemerwa n'Imana. Iryo jambo n'Imana yari impaye ngo ndibabwire nimugoroba. Kwemerwa n'Imana yangizeho ububasha bukomeye cyane, nicyo gituma ntarivuga umwanya munini. Kubitira ijambo ry'Imana amashi. Hari abantu baza baba bashanga umukumva bakaruha umwanya bakumva batakaye, ariko nubwo utandika utahana ijambo rivuga ngo kwemerwa n'Imana. Kwemerwa n'Imana biraruta kwemerwa n'abantu bakomeye. Dufite abantu hano hanze bemeje abantu barabemera, ariko mu ijuru ntibabazi. Dufite abantu bafite inshingano mu itorero, inshingano zikomeye, bemewe n'idini, idini ribaha inshingano. Abantu bose barabizi ko baza bakora kandi baza bakorera idini neza, ariko Imana ntizibemera. Ariko ndabararikira kugira ngo iminsi yawe ugifite yo kubaho uharanire gukora kugira ngo wemerwe n'Imana. Haleluya. Amen. Umuntu yo kwemerwa mu itorero,
umuntu yo kwemerwa hano hanze, umuntu yo kwemerwa na bene wabo, ariko Imana itamwemera. Ariko umutima wambwiye ngo mbaganirize mbabwire kwemerwa n'Imana. Umuntu wese ufite ubwenge afite ubushobozi bwo guhitamwo neza, gukora neza kugira ngo Imana imwemere. Kandi umuntu wese azi iminsi amaze ariko ntazi yasigaje. Mu gihe rero utazi, shakisha gukora kugira ngo wemerwe n'iki? N'Imana. Haleluya. Ndavuga ibintu bitandatu umuntu agomba gukora kugira ngo Imana imwemere. Mvuge n'abantu 4 Imana yemeye bavugaho amagambo akomeye. Duheze Imana ubwiza. Haleluya. Haleluya. Bana bacu batoya rubyiruko, mushakishe kwemerwa n'Imana. Iby'idini bizosigara hano. Kuba muri ministeri no muri korari utemerwa n'Imana nukuruhira ubusa. Gusirimba cyane ugasirimba uri umuyumbi, ariko mu ijuru bazi ko uri umuforoderi nukuruhira ubusa. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo se twoba twararuhiye iki urya munsi tutabonye Imana. Kwemerwa n'Imana. Mukubitire Imana amashi. Haleluya. Bibiliya ivuga muri Yobu igice cya 1 umurongo wa 1 ngo Imana yonyine ubwayo ngo yetegereza Yobu mu gihugu cya Usi. Imana ngo iramwemera, Imana iramuhaya. Uw'Imana yemeye, Imana izimuhaya. Habe nubwo abantu batokwemera, Imana ni kwemera, izokwemeza abantu gushaka no kudashaka. Imana ngo yemera Yobu, iramugenzura kubera gukiranuka kwa Yobu. Ngo yageze ariho agatamba ibitambo bizane mugoroba, ngo gatambira abana be ngo aho biriwe kugira ngo wenda ngo nimba bagize umugayo imbere y'Imana, ngo ibitambo bibashe kubabarira ibyaha abana be bemerwe imbere y'Imana. Ngo yari imfura y'inyangamugayo, yaravuze ngo nta munsi n'umwe nyirukanye imfuzi cyangwa umupfakazi cyangwa umukene, ngo nta muntu wanyirukiye. Yobu ngo arakiranuka mu gihugu cya Usi. Bibiliya ivuga ngo Imana iramwemera, ngo Imana imuhayira Satani. Haleluya. Haleluya. Imana ni kwemera izoguhamya. Yobu ibibazo byose Yobu yagize, ntabwo Satani yagiye ngo imuvamiye mutere. Imana ngo kubera kumwizera no kumwemera iragenda ibwira Satani ngo se Satani uvuye? Satani aravuga ngo mvuye mu isi kwitambagiramo. Aramubaza ngo se wabonye umukiranutsi wanje Yobu ukuntu ameze? Imana izi abagore n'abagabo n'abahungu n'abakobwa bafite imitima imashije, idafite gusubira inyuma, itagendera mu gititi, itagendera mu rugomo, yamaze gutumbira Siyoni yamashije. Imana ibwira Satani ngo se wabonye umukozi wanje Yobu? Satani abwira Imana ngo nibiriya bintu wamuhaye. Iramubwira wowe abana 10, abahungu 7, abakobwa 3, biriya bintu byose by'inka, ingamiya, indogobe, intama, biriya bintu byose wamuhaye nibyo byamushajije. Imana ngo kubera kwizera Yobu, Imana irabitanga. Imana ibwira Satani ngo genda ubijane. Satani yinjira mu rugo rwa Yobu, iratemagura ibintu byose birarangira, abana barashira. Ariko Yobu kubera ko Imana yari izi ko ubugingo bwiwe bushingikirije kuri Kumana, aravuga ngo Bwana ametoa tena ametwa, jina la Bwana libarikiwe. Hari abantu baza bakorera Imana kugira kubera ko bafite ubushobozi, ariko mu byago abatizera baza bahunga umusaraba. Ariko mu ntambara iyo wamaze kwemerwa n'Imana, Imana iba yarakuyunguruye, yarakurebye, ntibazagendera ku marangamutima y'ubutunzi. N'igihe ubutunzi buhari n'igihe budahari bazabemera Imana. Mukubitire data amashi. Haleluya. Yo baravuga ngo Bwana ametoa tena ametwa, jina la Baba libarikiwe. Imana izikunda ngo abakristo bamaze kumaramaza, nubwo imvura yogwa, nubwo intambara zoba, ariko tufite gusubira inyuma. Imana icyo nyikundira, nta muntu woyibwira amabwire ngo uyibwire amabwire ngo kuri yuze umubona ngo azaririmba ngo, ariko Imana izi ikwemera kuko yabanje kugutata ikakureba. Dawudi yabwiye Imana ngo Mana, ikimenyetso n'ikimenyimenyi ko ari wowe wenyine nyemera, ngo uzontate nsinzire ndafite amahimba, uzontate nsinziriye. Abantu bose bagira amahimba baza bayagira babona ku manywa, ariko nta wowe umenya kugira amahimba nijoro aryamye asinziriye. Bamwe baza basama, abandi bakagona, abindi bikamera nabi.
Dawudi abwira Imana ngo Mana uzonta tusinziriye kugira ngo umenye neza ko mu mutima waje ndafite inzindi Imana mparikanyije nawe. Tupepe Bwana wa majeshi. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Oh hallelujah. Hallelujah. Uzohagara na Yobu inka zirashira, ingamiya zirashira, abana barashira, ariko aravuga ngo Bwana ametoa tena ametoa, jina la Baba limarikiwe. Abantu bamaze kwimenya bemewe n'Imana, Imana yagerageje, ntibaza barebera ku bintu by'amaso bigaragara, baza bagendera ku bitagaragara, kuko bigaragara nibyo akanya gato, ariko bitagaragara nibyo igihe kirekire. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Imana yongeye kwemera Abrahamu, ariko iryo jambo ndarikunda Mana. Imana ibwira Abrahamu, Imana imuhamagara muri uriya bakarudayo ngo igihe Setera yari yamubaje w'ibigirwamana, akabyanura kuko Abrahamu nta muntu wigeze umubwiriza gukizwa, ngo yitegereje gusa izuba, aravuga ngo ibigirwamana bya data Tera ntabwo arizo zaremye ijuru n'isi, ntabwo zaremye izuba n'inyenyeri n'ukwezi. Ngo Imana ibona kumaramaza kwa Abrahamu sogokuruza wo kwizera, ngo yizera Imana atarabona, atarumvana n'abandi. Oh haleluya. Duheze Imana ubwiza. Duheze Imana icyubahiro. Abrahamu, wewe naniwe kwizera ngo utore umurongo, urabwirizwa ukurira mu itorero, waraje uricara, ariko Abrahamu ngo yitegereze izuba rirashe, nijoro yitegereze ukwezi n'inyenyeri, aravuga ngo hari Imana yaremye ibi bintu. Imana yabimugenderera, iramubwira, Imana izigenderera amawazo, yahagurutse gushaka Imana, yahagurutse kuva mu rugomo. Imana ibwira Abrahamu ngo unyemerere uve hano muri iki gihugu, ngo uje mu gihugu nzakwereka. Abrahamu ngo agenda atazi yaje. Rimwe na rimwe abantu bizeye Imana baza bagenda mu nzira itagaragara. Haleluya. Mu nzira itagaragara. Nicyo gituma abantu benshi babicanga cyanze, nuko kutagaragara kuza gukomeza abantu bamaze gukomera mu kwizera, kuko kwizera ni inzira itagaragara, ni inzira itagaragara. Abrahamu ngo kubera gukunda Imana, ngo yumve icyo Imana yavuze, ngo amaze kumva icyo Imana yavuze, oh haleluya, baragenda. Imana yari yamubwiye ngo uhaguruka wenyine, tuhagurukane na bene wanyu, ngo uhagurukane n'umuhungu wabo na Rutu umuhungu wabo, ngo bagere i Harani. Ngo Imana ihagarika umuhamagaro wiwe imyaka 2 irashira, ngo kugeza igihe Imana yateje intambara mu bagaragu babo kugira ngo Imana ibatandukanye. Abrahamu abwira Rutu ngo tora ahuje najeje ahandi, ngo Rutu ngo arebesha amaso y'umubiri, ngo abona ahantu hari imirambi, ngo yitora Sodoma ni Gomora. Abrahamu ngo akomeza inzira y'imisozi igana i Kanani, ariko Imana ntaco yabivuzeho. Imana ngo irindiza imwima umwana kugeza mu zabukuru. Amaze kumubona, Imana iramubwira ngo mpaze abitambo by'amapfizi n'intama, mpaze inka z'amariza, ndashaka Isaka umwana wawe. Ndashaka Isaka. Iryo jambo ndarikunda birenze urugero. Komera rima igara sikia. Nimba waje nta kindi kintu upfunyise mu ntoki, zamurira Imana ubwiza. Abrahamu yemerwa n'Imana
ngo azamuka umusozi muri urugendo rw'iminsi 3 hari intambwe utaratera Imana ikeneye kugira ngo ikwemere urugendo rw'iminsi 3 umunsi wa mbere burira buracyo umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ahuruka ku musozi Moriya aho yahoraga atambira ibitambo mwana aramubaza ngo se ko dufite umuriro tukagira n'ingwe ngo igitambo kiri hehe aramubwira ngo Imana iri bwirongere abakristo bizeye Imana ntimukaza mucika intege amagambo yawe azarema abazayifu bose bazavuga ngo turashize turapfuye ngo umuriro uratse Timiza amagambo azarema ijambo ryo kwizera ngo riragenda rirema intama kuri Moriya nta muntu wari warigeze aragirayo nta muntu wari wararagiyeyo ngo intama izimire kandi ngo abona ngo ari intama ifite amahembe yagogoye intama ikuze Imana tuzogusubiza agasubizo bene akako muri kanti bene wanyu bokora Imana izikunda ngo nisubiza buje guca abantu bose babi abakoze n'abatakuze uzohora mu buzima bwo gukunda Imana kurareba gute Tiba tete samurabura nari ya biri mariga ozekeya yimayiga bafata umwana Isaka umwana umwe ngo kandi yagiye atabwiye Sara ngo amuhambira amaguru n'amaboko n'ubutwari naho wawushushaho gukunda Imana ngo kuko yatekereje ko ngo Imana yamumuhaye mu zabukuru ushobora kumuzura kwizera imbaraga z'Imana ushobora kumuzurira ngo amuhambira amaguru n'amaboko aracana ngo amurambika adafite gususumira dufite kwizera ko turagira kwizera kudafite gususumira tudafite gususumira Imana ikeneye abakobwa n'abagore bafite kwizera kudafite kujagajega ubu dufite abantu bananiwe bavuye mu byizerwa baragwa kubera ko barebeye ku igame y'abandi kandi abantu bose bananiwe baza batanga urugero ku bandi bananiwe ngo nasebukubo ngo ese muzamumanye cyo sebukubo cyamunanije murakize ni umugore wavuze ijambo ribi yaramututse yamamugusha aramuharika siko nuwi wacu ariko Imana yaramubabariye niwe muntu wafashwe n'imbaraga sebukubo araguruka abantu bose barabizi ariko umugore yamamubwira ngo yari yagize abashitsi kandi bakomeye bavuye kure ngo aburi hene agiye kubabagira ayikabiye umugore yamavuga ngo sere ndo babaze nyina kandi wacu abagabo bacu kuvuga ngo nyuko umugabo Shuranga data utabaza kumenya imirimo y'Imana hari urugero Imana igukeneyemo nubasha gutekereza ukamenya Imana ko yoshobora kuzura ibyawo zapfuye bitagaragara kugira ngo Imana ibashe gukoresha ibikomeye ubu dufite abakristo bazohora ari abanyedini ntaci muzoguma gusa mugereza kadanse z'idini gusa zo kwatsa umuriro w'idini muzoneza abanyoko wanyu n'abanyagosenge ariko Imana ntizibabona ariko si mwebwe Imana mbabarire oya abantu gusa batabashe kumenya Bwana sifiwe kwemerwa n'Imana haleluya amen
mwakubitira Imana amashiba. Ibrahimu we najua wanipenda, ngo amuhambira amaguru n'amaboko adafite gususumira, ngo amare wasohora imbugita, ngo marayika uva mu ijuru ujuze utobara speed, ngo yamayirwa nkamufata ukuboko, ijwi ngo ruvugira inyuma ye riramubwira ngo Abrahamu menya kunkunda. Hari imirimo myinshi uzi ko wakoze ibitangaza, hari imyaka uzubara wabaye mu itorero, hari urugero Imana ikeneye kugira ngo ikwemere. Imana izokwemera n'uwitandukanya n'abandi ugashaka Imana yawe, Imana itarintira n'Imana yawe. Abantu benshi bahirutse Imana kera bazagomba kuvuga ngo Imana ya Abrahamu na Isaka. Chance yasohoye indirimbo ivuga ngo ubu mfite ubuhamya, Zaburi indirimbo ngo ntabwo ari ya bene Kora. Yeme mwebwe ko nta bintu Imana yabakoreye, ariko muzamuvyibuka neza. None ko ubyibuka kuzurya mudasenze, ariko ni kwa mufana botekeza Imana yakoze bamaruka yakora mudasenze. Mu gitondo ukabyuka ntusenge, abandi baje muri burakeye ugahebura, umunsi biyinga ukikurura ukaza nyuma, mu gitaramo cya gatatu tubamo mukubitira Imana ihambaye izikora ibitari. Abrahamu Imana iramubwira ngo menye kunkunda. Hari urugero Imana igukeneyemo kugira ngo ikwemere, ugomba guhaguruka. Haleluya. Umuntu wa gatatu Imana yemeye ni Yohana w'Umubatiza. Umuhungu wavutse nyina mukeneye na se ngo afada ashatse kubera umuhamagaro, afada ashatse. Yohana w'Umubatiza yavugiye Imana ngo avuga ukuri kudahe kuvugwa n'abafarisayo, yamababwira ukuri, ababwira ukuri gukomeye. Yajeje guhamya Yesu, aravuga ngo jewe ndi mutoya, ariko ngo uhaye inyuma yanje ngo aca bugufi kuruta abashumba benshi biki gihe, kuruta abayimbe biki gihe, kuruta abagore benshi, aca bugufi. Aravuga baramubaza ngo izina rya urinde, ngo ndijwe. Ndijwe ryurangurura mu bitayi, ngo mutunganye inzira z'Uwiteka mugorora inzira ze. Ngo avuga ukuri kugeza igihe yavugiye umugore wari kwishari, aramubwira ngo ibingibi gantu byemewe mu bwami. Yamagira inzigo arayibika, umwana ngo aje kubyina bisanzwe, umwami ati mubwira icyo ukeneye, mbwire ikintu ukeneye ngigukorere cyose. Umwana w'umukobwa se tiyarazi ko nyina ari umuzayifu. Ubu dufite abana b'abakobwa bamwe batazi ko wenda banyina ari nk'abazayifu, bazabumva inama zabo zose. Hari inama yo kubwi uwo mugisha, kumbe ni Derira akakugira inama y'ubuderira. Imana tubabarire. Kari agakobwa ntikari kazi ko nyina yabaye umuzayifu, ngo amubwire inama, aramubwira ngo nkeneye igitwe cya Yohana kumbehe. Amaze ngo baramufunga ngo zimare kumurya. Wamenya ko Yesu yaje aha yakora imirimo n'ibitangaza, kubera ko Yesu ngo yamaze imyaka 33 ku isi, imyaka 30 ngo yari ategereje amategeko y'Abayuda, avuga ngo umwana w'umuhungu ntagomba kubwira ijambo avuga atareneze imyaka 30, ngo akagera ku mpumyi n'ibimuga afite ubushobozi bwo kubikiza, wakabaha appointment akababwira ngo cyanje kizagera. Imyaka 3 ngo nibwo yakoze imirimo n'ibitangaza, azura abantu bapfuye abana ba Yayiro, umwana wa Yayiro barazana nibwo ariko bakiza ibimuga n'impumyi barya abantu bari barwaye ku kidendezi cya Bethsaida. Yakoze imirimo ahaye yihuta, aravuga ngo mwege mufite igihe kirekire ku isi, nimunyizera muzokora ibiruta ibyaje. Haleluya. Ayimidiwe Bwana. Numara utekereze imigambi ufite iyihe migambi yo gukorera Imana. Yesu yadusigiye misi imwe gusa, ni uguhindura isi. Kandi yakoze haya akubaguriza, afite n'intambara z'Abayuda, ariko ntuzamubujije gupfa, ariko yapfuye yamaze gusohoza icyamuzanye ntabwo yagitakaje inzira, yasohoje ibyamuzanye. Haleluya. Yohana w'Umubatiza, Yesu arabwira abigishwa be ngo mugende mumubwire ngo impumyi ko zirakira n'ibimuga ko birakira. Hari igihe kimwe uzuba mu ntambara, umukristo akaba mu ntambara agatekereza ko Imana yamuretse, agatekereza ko Imana idahaye imwumva, ngo arare yapfuye. Yesu ubwiwe aravuga ngo mubabyawe n'abagore, ngo nta muntu umeze nka Yohana, mubabyawe n'abagore. Abona kuvuga ijambo rikomeye. Iyi Imana yo kwemera igatinda kukuvugaho no kuguhamya, ariko umuntu wese Imana yemeye zimuhamya.
intwari z'Imana ihora izirata kubwo gukunda Imana no kwizera. Imana ni kwemera izoguhamya kandi kwemeza abantu. Ubu dufite abakristo bopfa bakabura ubuhamya imbere y'Imana. Haleluya. Yohana wamubatiza avuga yama aguma mu butayu, yama aguma mu butayu arabwiriza ntigeze agira sinagogi, ntabwo yayoboye iparuwasi, yama aja mu butayu gusa, agoja mu butayu kugeza apfuye, arafungwe ngo yiziramurya arapfa. Yesu aravuga ngo mubabyawe n'abagore. Kandi uhereye cya Yohana umubatiza ukageza uyu munsi dutaramye hano, ubwami bw'Imana burahani bw'intwara neza bukisha mu imbaraga. Haleluya. Bwana sifiwe. Uwa kane ni Dawudi mwene Yesayi. Niwe muntu wenyine Imana yavuze ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko umutima wanje umeze. Dawudi yagiraga umutima mwiza, umutima utagira inzigo, umutima utagira ubugome, umutima utagira ishari. Sawuli yagiraga ishari kandi ari umwami. Haleluya. Ariko ngwiwe ngo yagiraga igikundira akagira uburanga bwiza, ngo akamenya guca bugufi, ngo n'abasirikare batabaranaga na Dawudi ngo bagaze bakunda ngo ari we mukomando bagomba kujana kubera kuba umuntu mwiza. N'igihe yagwaga mu cyaha agacumura ngo yihutiraga gusaba Imana imbabazi. Ubu dufite abantu bafite imitima ikomeye nk'amabuye yinangiye ku byaha byabo. Ariko Dawudi yanditse igice cya 51 muri Zaburi, igice cyo gusaba imbabazi ku ntege nke yari yagize. Umuntu wese ugira umutima mwiza Imana ikunda ni umuntu usitara ku cyaha runaka agasaba imbabazi. Dufite abakristo bari mu kunywa ameza barasitaye, barakoze perinati hano hanze, ariko bakanga kwireka. Icyandikiza kimarwa n'iminsi, icyaha umuti w'icyaha no kwireka. Nutirega ijuru ko riraguhiga izogufata umunsi umwe. Haleluya. Nimuzamure kubera ko mutara muri bataraga. Haleluya. Ninda bakubwiye ko kugumana icyaha Imana izokujana mu ijuru. Yohana wamubatiza akora mission, arababazwa, arapfa, aja mu ijuru. Imana imuvugaho kandi tuzoja mu ijuru yicayemo. Dawudi mwene Yesayi umuhungu wari gitangaza. Bibiliya ivuga ngo aja gutabara, ngo aja kuramusa bene se ngo bage muri ibyo kurya, ngo ahurana n'umunsi Goliyati yasaze igitondo cya 39. Yari amaze ibitondo 39 ngo ari igitondo cy'umunsi 40. Ngo ahaguruka akabwira ngo mu Isiraheli ntihabone ku muntu umwe ngo aze turwane, ngo ni mudutsinda tuzoja kubakorera tubimbata zanyu. Ngo uhereye kuri Sawuli n'abasirikare bakinjira. Ariko ngo Dawudi umwana mutoya ngo utare waramenyereye mu matwi yiwe aho Imana itukwa. Dufite abakristo bamenyereye ko Imana itukwa. Arabaza ngo si uwo muntu ninde? Baramubwira ngo ni Goliyati w'Umufilisiti utarakebwe, kandi ngo yatangiye yamenye kurwana intambara ngo akiri umusore w'umugenda. None dore kwangana wowe ndi wo murwanya. Ndetse ngo bakuru be batangira kumusunika bababwira ngo se udutama wadusigiye nde kurajaye. Yari yarabahaha mu ihereye kuri Sawuli kugeza ku basirikare bose. Ariko Dawudi wari waratoranyijwe n'Imana aja asigwa amavuta yo gutsimbura Sawuli agihari. Duheze Imana ubwiza. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Dawudi we Imana ibwira Samuel ari Rama y'Inayoti, iramubwira ngo Samuel, ngo kubera ko Sawuli namwanze namugaye, ngo ugende wuzuza amavuta mu ihembe. Sawuli yabaye umwami ku bushake bw'abantu. Imana yari yabwiye Abisiraheli ngo nije mwami wanyu. Bukeye ngo abantu batangiye kugira intege nke, ngo baravuga ngo nakwe tuguyemba kugira president nk'abandi. Samuel w'Irama ngo aje imbere y'Imana ararira, abwira Imana ngo Abisiraheli bagumutse ko barasaba ngo bashaka kumera nk'abandi. Igihe cyose uzokenera kumera nk'abandi hari ibyo uzotakaza mu bwami bw'Imana.
kumera nk'abandi. Imana iramubwira ngo wirira, ntabwo ari wowe basuzuguye, ahubwo ngo nije Mana wabakuye muri Egiputa nkabagaburira mana, bamenera amazi yo mu gitare, mbambutse inyanja itukura na Yorodani. Bwana sifiwe. Ngo babashe kwanga, ntabwo ari wowe banze. Ngo ararira ngo kugeza igihe Imana yamubwiye ngo suzageze he kurira Sawuli kandi naramuciye ku ngoma. Imana iramubwira ngo wuzuza amavuta mu ihembe. Amavuta Samweli yari yarimikishije Sawuli yarayo mwishupa sobanura igihe gito kuko yari yaratowe n'abantu. Ariko Dawudi, Bwana sifiwe, Imana ibwira Samweli ngo ntujane mwishupa, ujane mu ihembe, bisobanura ngo atazomuvaho. Ihembe tiriza rimeneka, tiriza risaza, bamusuka amavuta yo mu ihembe. Abwira Imana, arayibwira ngo Mana, ko Sawuli atarafa, ningera imbere ya Sawuli kimi kumwama gihari. Imana iramubwira ngo ugende witwaza inyana y'umwaka umwe, ngo uvuge kugiye gutamba kwa Esayi. Ngo agituruka hariya, ngo uhereye ku batwara bagaze bubaha Samweli wirama y'Inayoti. Haleluya. Abantu bose bataramiye Imana bagakorera Imana, bagira icyubahiro cy'umwihariko. Mukubitira iryo jambo amashi. Haleluya. Haleluya. Dawudi ngo agituruka ku irembo baramusanga, narababwira ngo na amahoro yanzanye, naje gukora gutamba ibitambo bisanzwe. Ngo amaze gutamba ibitambo yinjira mu nzu yegera Esayi, aramubaza ngo se abana bawe barihe? Bibiliya ivuga ngo azana abahungu 7 yibagirwa 8. Azana Eliyabu, azana Bashama, ba Abinadabu, ngo abahungu beza barebare b'uburanga bwiza. Imana ibwira Samweli, iramubwira ngo Samweli, abo bantu bose nabagaye, ngo uramenye nturebe nk'abantu, ngo koje uzanyitegereza he ku mutima, kugira ngo Imana ikwemere. Imana zirebe biri hana mu mutima. Haleluya. Ibyo mukora byo kwemeza abantu no kwemeza idini sivyo Imana izirebe. Imana izirebe umurimo dukora tuyikuye ku mutima. Imana ikareba urukundo dukunda Imana. Haleluya. Imana iramubwira ngo sinza ndebe uko abantu bareba, uramenye tumusuka amavuta. Kandi ngo yariko turuka hariya, bakamavuga ngo uyu nguyu ni umwana yatoranyije kuba umwana. Abahungu 7 barangiye, ngo yegera Esayi, aramubwira ngo se nta wundi muhungu ufite? Aramubwira ngo hasigaye akana kamwe, ariko nakungereka intama. Aramubwira ngo akonje turya katarasa. Bibiliya ivuga ngo agituruka hariya, niho twasomye hano, ngo agituruka hariya, ngo ijwi ry'Imana ribwira Samweli, riramubwira ngo haguruka, ngo uri umwami wa Isiraheli araje, haguruka ngo umusukeho amavuta. Ngo agituruka ku irembo, aramuhagurukira Samweli, ngo amusukaho amavuta. Amaze kumusukaho amavuta, Bwana sifiwe, kubera guca bugufi arongera yisubirira mu ntama. Bukeye ayo namakuru maremare, ngo umwuka w'Imana uva kuri Sawuli, ngo umwuka mubi umuhangaho, ngo arabaza ngo se nta muntu uzi gucuranga neza mumunzanire. Ngo abagaragu be baramubwira ngo kwa Esayi ngo hari umwana uzi gucuranga, kandi ngo w'umugwaneza w'umwitonzi uzi guca bugufi, umwana w'igikundiro ari we Dawudi. Ngo baragenda bamuzana, wakaza curanga, ngo yatangira gucuranga, ngo amapepo agahunga. Ariko umuntu w'Imana agira agaciro yeme. Umuntu uza wirukana amapepo, umuntu ugira umwuka wo kwirukana amapepo, uzamo mutinya mu mwubahe. Duheze Imana icubahira. Haleluya. Amapepo azahunga abantu badafite ayandi mapepo. Umunsi umwe Yesu yakoze ibitangaza, baramubwira abafarisayo ngo wowe bazabavuga kuri wowe mukuru wa Beelzebubi. Arababwira ngo iyo nza kuba umukuru wabo, ngo ubwami bw'irwangi bw'ikabagishamo kabiri babusinzwe. Ta Beelzebubi yo kwirukana iyindi Zerebebubi. Iyo umuntu yatoranyijwe n'Imana agira imbaraga zo kurwanya ubwami bwa Satani, agira imbaraga zo kurwanya ubwami bwa Satani. Abakristo benshi kubera ko bashize imbaraga zo kurwanya ubwami bwa Satani, bamwe bariyunze, abandi babaho ngaho. Dawudi ngo yageze acuranga ikidari ngo yagicuranga, Sawuli agahembuka. Imana ikeneye abahungu n'abakobwa n'abagore n'abagabo
bagomba kugira umwuka w'Imana kugira ngo barwanye ubwami bwa Satani ashobora kuba ihumure mu gihe cy'ibibazo abantu baremererewe bakoroherwa. Dawudi ngo abigisubizo cya Sawuli kandi akiri umwami. Sawuli ngo amugirira ishari umunsi umwe. Bwana sifiwe. Goliyati yarabarembeje ngo hagere agemuye. Bwana sifiwe. Amen. Abakristo bafite imbaraga z'Imana ntibaza batinya intambara, baza bitegura gutsinda kuko urugamba turimo Yesu Kristo yararutsinze. Ntabwo tuzatsindwa. Zararangiye. Ntabwo tuzatsindwa. Satandigira amajwi y'iterabwoba izivuga ngo bandi akabarananiwe ngo bandi barasizwe. Ntabwo tuzatsindwa kuko umwami wacu yaratsinze ku mugaragaro kandi abadayimoni batsinzwe. Niba abandi uyu munsi Yesu abambwa. Umunsi Yesu abambwa. Umunsi Yesu abambwa. Bwana sifiwe. Amen. Ngo habaye connection yihuta y'abadayimoni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Satani ngo atuma kuri rufu aravuga ngo mushikiriye bagira ngo nafa aramera nk'abandi bose ngo apfe ngo amare gucikana baravuga ngo ikuzimu mumukomeze kuko bari barakomereje n'abandi bera bose. Yesu ngo amara iminsi 3 yakora imirimo ikomeye. Icyambere ngo yagiye kwimura paradiso yabera, ariko kugira ngo atsinde Satani yari yaragiye yama ahagarara. Ngo yari yarahagararanye ifunguzo yari yaribye mu ijuru. Anajua furaha ya mbinguni. Satani azi bwiza bw'ijuru, azi byishimo by'ijuru. Ngo yari yaragiye arabihagararana ngo yimira paradiso y'abakiranutsi n'abera. Yesu ngo agereyo. Bwana sifiwe. Oh haleluya. Ntabwo Yesu azarwana na Satani. Yesu aza komandinga. Aza komandinga. Yamuciyeho gusa gutya ngo amukuraho ifunguzo. Kinkubita hasi kiragwa. Kinkubita hasi kiragwa. Amwakura urufunguzo ngo yimura paradiso. Ngo atangariza basigaye ikuzimu ba Kayini n'abandi bapagani bari bapfuye. Arababwira ngo mutegereze umujinya w'Imana. Abantu bahe bakunda kwihana muri iki gihe. Hari witangazo rikomeye. Bwana sifiwe. Turi mu gihe cy'umuntu cyo kugira ngo mwihane. Nimu wakomeza imitima mukanga kwihana. Hari igihe umuzobishaka mukabibura. Turacyari mu gihe cy'umuntu Imana ikeneye ngo mbuze mwihane tuje mu ijuru. Kuko nyuma yo gufa nta migambi nta no kumenya. Yesu yimura paradiso abantu bose ngo bashitsi barabibona. Abantu abashitsi baba benshi i Yerusalemu. Yesu yimura paradiso ngo amara aratangaza aravuga ngo nimeushinda ulimwenguni. Oh haleluya. Yesu amaze gutsinda urufu na Satani na kuzimu ngo atangaza intsinzi. Aravuga ngo basigaye bose ngo nimugende mwisi muzunguruke mutangariza abantu bose ngo abemera mubabatize mu izina rya Data iry'Umwana n'iry'Umwuka we. Yesu wametangaza ushindi. Haleluya. Abagore ngo bazindutse ku gituro kare kare ngo bagenda bavuga ngo se ninde udukuriraho igitare ko twebwe turi abagore twenyine ngo kandi bari bazindukanye ibihumura neza. Ngo bazindukanye ibihumura neza ngo bagende babibaza mu mutima ngo basanga marayika yamanutse yegereye agashamba. Arababwira ngo nzizo muhaye mwibwira ngo ko murashakira Yesu mu bapfuye umuzima mu bapfuye. Ngo mugende mubwire n'abigishwa be ko yazutse. Batangaza gutsinda. Abadayimoni batsinzwe ba munsi ku musaraba bagatsindwa ikuzimu. Nibo n'ubu bahari baduhangayikishije n'abantu baswe karite kera batsinzwe byarangiye. Satani ntagutera ubwoba yaratsinzwe. Kandi n'abamukorera bose barushwa n'ubusa. Satani icyaza ahemba bamukoreye ni urupfu. Ariko Yesu Kristo azahemba ubugingo buhoraho. Mukubitira Imana amashi. Haleluya. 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 Tuzamura amaboko y'Imana. Oh haleluya. Oh! Dawudi ngo yari yaramenye Imana itari y'amabwire itari ya bene wabo. Amenya Imana arayumva muri we mu buzima bwe. Arayigendana arayiryamana arayirira. Imana iramuhamya ngo mbonye umuhungu ufite umutima kuko jewe nshaka. Abantu bemewe n'Imana. Icyambere umuntu wemewe n'Imana agira akwiye kuba ari umuntu wakijijwe neza. Umuntu utari umuforoderi,
umuntu utazuba agashuhe mu by'Imana wakijijwe neza. Dufite abaforoderi bo mu ikanisa kandi bataza abaforodi itabi habe n'inzoga ntibakiyinywa, ariko ni abaforoderi, ugomba kuba uri umuntu wakijijwe neza. Wobwira Imana ngo Mana untate nijoro na kumanywa, warakijijwe neza. Hari abantu baza bakizwa gusa aho abantu bari, ariko bagera aho abantu batari ibihomora. Ariko umunsi wo kurepeta ngo nije gutangira kadasi ngo naje ndaje imbere, indirimbo zazitumbagira zikagera imbere y'Imana n'indirimbo z'abantu bakijijwe neza. Abantu bazoririmba mu ijuru muri finale ni abantu bakijijwe neza. Abantu batakijijwe neza bazoguma hano. Zamura amaboko niba mwarakijijwe neza mwese. Abaforoderi burimo. Abantu bari mu guforoda inshingano, ariko ntawe uzi uforoda ubukristo. Icya kabiri, nta muntu uzi uforoda imbuto. Nta muntu woforoda imbuto z'umwuka kuko ntawe ufite. Ariko iyo umuntu afite umwuka, imbuto zaziza hano zikanagaragara. Wewe ni baruwa watu wote wanakusoma. Nguko turi abakristo ngo kandi tugize igihe ngo kamembe, ngo muzamumenya ko turi abantu bafite inshingano kameme. Mu bwami siko. Ugomba kuba uri umuntu wakijijwe neza. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ikeneye abantu bakijijwe neza. Iyo umuntu yakijijwe neza, automatikema umwuka azamanuka. Umwuka ntugashe gusengera umwuka. Abantu iyo bakira abana mu mwuka bazavuga ngo tugiye gusengera ngo imbaraga ngo umwuka. Nukizwa gusa neza, umwuka azamanuka. Kuko umwuka azagenda ukuna hano mu itorero karagenda areba imitima imeze neza kugira ngo abana nayo. Imana ikeneye abantu bakijijwe neza. Uzukizwa hari abantu benshi, ukizwe pasiteri ahari cyangwa adahari. Ngo pasiteri ngo pasiteri ngo muri aho pasiteri ngo Bwana sife ngo Yesu ashimwe. Kandi afite irandevu. Muzi irandevu. Mu ijuru wabonye 0, imbere y'Imana wabonye 0. Ngo Yesu ashimwe. Ngo ni president bakorane ngo haleluya ngo amen. Aha abantu babona. Yesu yaravuze ngo mwirinde umusemburo w'igifarisayo. Mwirinde umusemburo w'igifarisayo. Ese kujya jambo murabyumvishije ba papa. Mwirinde umusemburo w'igifarisayo. Umusemburo w'igifarisayo ukizwa abantu babona. Ngo bari bazi guhagara mu mayira abiri ngo bakavuga ngo tuzadutanga icyacumi. Ngo twiyirishe ngo bagakunda kwitwa amazina ya barabi ngo no kwicara ku ntebe ndende. Ariko ari ababandi kuko nibo bishe Yesu. Kandi bakuriye idini barasonye amategeko y'igifarisayo na ya Mose. Umunsi umwe babwiye Yesu ngo se kubera iki bakijije umuntu ku isabato. Yesu arababwira ngo nije chef w'isabato. Jewe nije chef w'isabato. Ngo se wewe urinde. Ngo se none ngo amategeko ya Mose ntuyemera. Ndayemera. Waje kuyahindura ahubwo nyaje kuyakomeza. Kuko amategeko ya Mose aravuga ngo umuntu nafatwa asambana yicwa. Ngo ariko je bagiye abitekereza agiye yifuza kera bayamaze kubikora. Uko abantu benshi ko barigira nabi ngo turi mu buntu. Ubuntu nibwo bukase kurusha amategeko. Tegeko rya Mose ryavuga ngo umuntu namene ubundi gisho barimene. Ariko Yesu aravuga ngo imbabazi. Ariko nyuma y'imbabazi hazaho umuriro. Mwirinde umusemburo abantu bafite umusemburo wo kudakizwa neza. Umuntu akarepeta, akaririmba, abandi bakayobora amakanisa, abandi bakaba president bakora, abandi bayoboye ikiyumbe, ariko buzuye umusemburo w'igifarisayo. Baza bakizwa hano kumasika abaturage, kumasika abantu. Tibagira ubwoba bw'Imana. Jewe uzambwira Imana ngo umunsi nyashirutse ubwoba bwo gutinyuka Imana. Imana izonye icyakiri kare. Umunsi Imana yande impishingano zo kuyikorera nta bantu bari bahari. Umunsi mpamagaranya ni jenyine. Imana izohemba umuntu umwe, izohana umuntu uyu umwe.
abantu bagize amatwi mabi bakaza kugirira muzi ko abafarisayo ubufarisayo ari bo bikurusha ubupagani kandi urubanza ruzatangira mu nzu y'abizera ruzatangira mu nzu mukureho umusemburo w'igifarisayo ubufarisayo ni bubi agatutaka aha haba umuvumo haba n'umugisha hari abantu batabizi igihe cyose wumva utameze neza Bibiliya ivuga ngo yaca abatamzi ngo umutamzi winjiraga afite ihuzu y'ubutamzi efodi ngo akinjirana ibitamba hera Bwana sifiwe ngo nubwo yabaga rugize winjira rimwe ku mwaka ngabo izu ya Aroni ngo yinjiranaga ibitamba mbere yo kugira ngo atame ngo yageze yitambira ngo iyo yinjiraga atabanje kwitambira iwe ubwiwe ngo yageze bamushoye ku mugozi urimo jungana kwa mamanga ngo bagasiga hariya ngo yageze agenda akagwamo bagakurura intumbi kuko nta wari wemerewe kwinjiramo aha ku gatuti mu ikanisa iri abantu ntibaguma gukora imirimo y'Imana ariko bafite umusemburo w'igifarisayo ari abapagani kandi ari abakristo muzi umuntu kwitwa mu Kristo umupagani dushamburiye ayo mapepa mu Kristo umupagani muimbaji musenganyaji muzinifu mu Giswahili niho biba bimera neza muzinifu Temeza muzinifu ajabu sana umuntu ukora umurimo w'Imana kumanywa ibyo yabikamurenga lakini ni muzinifu uzinifu Igiswahili se murakize nibyo gusa reka ariyo terime tutakoresha bamwe borwara puresha tuvuze mu mvugo twumva muzinifu turabashambura mu izina papa barikiwa sana uzi ukuntu usirimba pa harimo muzinifu aho ngaho n'urugero gusa ntanzi siwe kuko n'umunsi duherukana yavuze ijambo ntazibagirwa mu buzima nyumva afite umuhamagaro umuntu ufite umuhamagaro azankoraho ari kuri tanamuzi umuntu agasinema kako uzugira ibyo ya papa ariko afite quelque chose ya rendez-vous ya mazinifu basore bacu we mwafasha tugashamburiye iryo jambo Kamila rimariga yasikia imaigira imani. Bonza simira. Kengera ndimo. Muzamugira ngo Imana ni mwene wanyu. Imana muri mukuyikinisha mukagani bene wanyu. Amashara n'amashupa ushamburi umuntu wenyine yisha ikindi cyo kwishamburiya mu mutima mukora musamburo abafarisayo bakuvuga ibyo mudakora abafarisayo ngo bari bazi ngo kuvuga imirimo abandi bakabwira abantu imirimo batokozaho n'intoki kubera uburemere bw'amategeko ariko ngo bakabwira abandi ngo nibayakurikire bakabahiya rurohora ariko bagera ahantu hihishe gutya bahora mu bigonzo muri quartier ese wa mwuka namwe wageze ino kumuhwereye yemewe ndi imbere y'Imana afite ubwoba sinyorira imbikorari nze ko hari ikintu nyakoze sinshobora sinyorara nguruka cyangwa ngo ndare kuri Tanganyika
amateka yeah agomba kuba ari umuntu ukijijwe neza kugira ngo Imana imwemere ukijijwe neza uyu ni umurimo w'abatambyi berejwe nimba abatambyi bahagaze bapfa batabanje kwitambira uzutekereza ngo bize kugwa neza uyu ni umurimo nisho gituma ndi mukubona abantu bafite inkota y'ubupasiteri nuko utabumenya ubupasiteri ni ngo gufata ukuntu muzi ubukristo ko bwatunaniye bufite uburemere bukomeye noneho ubupasiteri ni ikindi kintu kiremereye kimeze kandi nk'ubukristo kandi umwuka wo gukunda igipasiteri ni umwuka wo kwishira hejuru gusa ngo bamenye n'umushinga suyoboye iyo ukereye umushinga cyangwa kwenda gukora business yawe ukazura za Dubai ugari gihangange bakakwandikaho ugakomera ukabikomerezwa mu bizimana nukenera gukomera uzobanze ushake gukizwa neza uzokomera ni hame ni principe uzokomera mukubitera Imana amashi icyakabiri ahora na connection Imana ubusabane bwa direct dufite abantu batacumva Imana iyo utumvishije Imana wowe uzugira amahoro uzoza mvuda haumva connection y'Imana uzamuja gusenga amasengesho menshi ntakaza baya mayitaje azabaye gushaka mu Mana kuko iyo ufitanye connection y'Imana ubuhagaze mu kibanza ciza ubu nyine hari abantu ijuru ryo hamagara bateri ngo ntaye Leza y'u Burundi zivuga neza Mana ngo uwo muntu ndushobora kumuronka ngo ari mu kibanza cya kure dufite abaririmbyi bagiye mu bibanza bya kure n'abayumbi ariko bagiye mu kibanza cya kure Imana yibakeneye yibashaka ntizibabona rezo yarakatise bateri rowo umuriro warazimye Imana yabwiye Abisirayeli ngo igicaniro ntikikazime igicaniro ntikikire gute ntikikazime Imana ikeneye kugira ngo ikomere wasumuriro dufite abantu bakije umuriro w'ubusambanyi abandi bakije umuriro w'ibihuru ariko yavuze ijambo rikomeye Yoshua aravuga ngo mimi na nyumba yangu ngo nimwihitiremwe niba ari Imana zo hakurya ya Rwarose cyangwa ngo niba ari Imana z'abamori bandi igihugu ariko aravuga ngo jewe n'abana baje n'umugore waje ngo tuzakorera Uwiteka Imana ikeneye abantu bava mu rwabangabo kugira ngo duhagarare twamamaze ko duhatuvugira Imana ntizipfa kwemera gusa umuntu azusebo wiwe ugomba kuba hari ibyo wasize hari naho wageze ukubitira Imana amashi baza mugenzi wawe ngo suracumva kayengera ka connection y'Imana bacagira ubusabane n'Imana mubaze bareba nawe ububaza connection zigende gihe gusa wafutaguje wagiye mu bintu bitari byo ariko connection y'Imana ibahora ku bantu bafite imitima ikijijwe Pigieni Mungu makofi kwa jina la Yesu kubitira Imana amashi sanga tatugituma Imana itwemere n'umuntu ufite umutima wo guca bugufi umusemburo wa Farisayo wari uwa hejuru hayi abantu bose bagiye hayi hejuru umwuka wo hejuru ukumva ko ari wewe ukamukunda ngo uje ku ntebe y'imbere abandi iyo babyuse uramusha uzikunda ngo ari wowe usigara inyuma y'abandi uje inyuma y'abandi tugaragare kubera ko abakristo bafite umwuka w'Imana wakijijwe neza bagira umwuka wo kunezeza Imana batareba abantu ariko abantu bafite umusemburo w'Abafarisayo azakunda ngo yama wakoza amapepo wamara ukaza gusirimba cyane ngo biremerwa se himiza mama ya nyakare mwambura umusemburo w'Abafarisayo wo kuba umukristo aha abandi akamagira ibintu muri telefone akandi mukunezerwa ko biri mu kuyoba ibintu birimo
Imana ndayemera ngo sinza ahantu gucya ngo bakanze ngo no abana babishizemo ngo no wari ubinyoherereje ninde wonyohereza amapepe muri telefone yaje kandi kimenyesha nikimenye ko telefone yawe irwaye harimo password nkazine nta muntu uzikoraho ariko umukristo uzufungura password twicaranye nyo ifungura ukayibona nawe naho abana ngo bari mukugiriye hano nyuma kuri screen iya message iya WhatsApp muri telefone yamara kaza y'amajambo atarana ngwego ngo warubizi se ngo amakuru ngo wonyine ngo ndahantu watuje ngo ijuru ko kamera ndimbe ubukristo bwaha butari hana mu mutima n'umusemburo w'abafarisayo Yesu yasize awushamburiye aravuga ngo mukaburire umusemburo w'abafarisayo nta bintu bikomeye muzogeraho na bimwe abantu bafite umusemburo w'igifarisayo Imana ikeneye ngo umukristo yere telefone yere ururimi rwere amaso akizwe amen timoni mukubona abandi bantu bafite amaso atyaye aza yamareba gutya amaso kanya nyakamvutabe ntizihindukira igira amaso izireba inyuma amaso idahindukiye izambigira gutya iyo umuntu adakijijwe hano dore akare ku mutima kaza gasezegera hano kuka nuramuka uhishe uzovuga ibintu bibi cyangwa urebe nabi amaso yo mukristo azayona amaso yo mukristo sinkurwembe dufite abantu bafite amaso atyaye arimo kwamabona muri Amerika ari hano ngo ari kumeze neza kuramubona umuntu uri muri Amerika akamapepo nayagoye abantu ese nyagiye kureba ngaruke aho hantu si sawa ingaruka z'abantu batakijijwe neza baba mu tuntu tudafatika tudafite umurongo ibintu byabuje abakristo kugira imbaraga ibintu bitoye kugira Imana ntiyopfa kukwemera gusa kubera kuvuka hari ivuka cyangwa ukusa Imana izayemera umuntu wavuye mu tuntu n'utundi kubitira Imana amashini mba mwanezero cyakana ngo no umuntu uzi kubara imigisha y'Imana umuntu uzi kubara ibyo Imana yamukoreye ku rutonde utari umushango wo gutekereza yazanezerwa yibuka umunsi w'amateraniro akavuga ngo hari igihe ubuzima bwanje bwo hari bumeze gutya ariko Mana warabihinduye Satani hora mu buzima bwo kutwereka byananiranye ariko uzubwira Satani ngo nubwo hari byananiranye ariko hari byakunze duheze Imana icubahiro atukuzwe ibintu bikomeye Imana yagaye Israel yayigaye kutamenya gutahura imirimo y'Imana bangoye amazi yo mu gitare bambutse inyanja itukura ingabo za Farao zirarimbuka bazibona imfura zo muri Egiputa zapfuye bazibona barya inyama zo mu butayu bayoborwa n'inkingi y'igicunu y'umuriro ariko ngo bananirwa kubara imigisha y'Imana ariyo migisha Imana yakugabiye jewe ngira ubuhamya by'imitima Imana yankoreye nyo kwandika igitabo nyo kwandika ibintu bikomeye nuzoza wumva wabuze ikintu cyo kunezeza uzayibuka Imana yagukuye hari igihe Satani yagukoreye akagambana itekereza kugiye gupfa itekereza kugiye guseba ariko Imana yarabikoze hari aho Imana yadukuye hari Imana yadukoreye ibyo zonyine mu bishingiraho woba mu buzima bwo kuranya Imana no kuyihimbaza ukaba imbere y'Imana uhawe yinezeza kubara imigisha Imana yadukoreye kutamenya kubara imigisha y'Imana nukuba umushanga mu bitekerezo kandi ngiyo tubaza imigisha y'Imana ngo tukibutsa Imana ibyo yakoze ngo n'intwari zituma dutsinda intambara turimo nubwo zawumva intambara zakugandanye uzawibuka ibyo Imana yakoze ngo n'imbaraga zazituma dutsinda urugamba rw'intambara turimo uyu munsi intambara ufite ugwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo ibibazo
bwira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Haleluya, amen. Kumenya kubara ibitangaza by'Imana. Hari intambara Satani yaduteze itekereza ko tugomba gupfa, ariko Imana yarabizemeye. Hari amajoro Satani yatugambiriye ko tugomba gupfa, buraca burongera buraca, n'ubu buzoguma buce. Uzamwicara mutekereza iby'Imana yakoze. Icyagatanu ni ukumenya guca bugufi, kumenya kwibuka imirimo y'Imana, kumenya gukorera Imana, kuba mu buzima bwo gukorera Imana udahatwa. Haleluya. Ukazumenya ubukene buri mu itorero, ukamenya abakene mu bana, ukamenya abapfakazi bagiye kuburara, ukamenya gukorera Imana, kubera ko mu ntego zitanu ibintu bitanu Imana yaturemeye harimo kuyikorera. Ukazugira umwete wo kuja kurepeta korali abandi baryamye, ukagira umwete wo kuja gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, kumenya gukorera Imana tugihari. Icyanyuma ni ubuzima bwo kwizera, ubuzima bwo kugira gute? Kwizera. Abaheburayo 11:6 hazavuga ngo ntibishoboka yuko utizera anezeza Imana, ntibishoboka yuko utizera anezeza Imana. Iyo turi mu buzima bwo kwizera biza bituma twiringira ko intambara turi mu ejo tuzazitsinda. Tuba mu buzima bwo guhimbaza no gushima turi mu ntambara, tukizera ko tuzazitsinda. Kwizera niko kwatumye Abeli atanga ibitambo byiza kuruta ibya Kayini. Kwizera kwatumye inkike z'amabuye ziriduka. Kwizera kwatumye Mose amaze gukura yanga kwita umwana w'umukobwa wa Farawo, ahubwo yemera kurenganwa n'umwe. Kwizera ni ukuboko kuza kwakira ibiri kuri. Haleluya. Abantu bose bagira kwizera muza mwakira ibintu biri mu masezerano Imana yavuze mutarabigeraho, ukaba mu buzima bw'amashimwe no gutegereza. Kwizera ni intwari zituma umukristo atsinda urugamba. Kwizera ni amaso azayobora abakristo mu rugendo. Umukristo wese agomba kugira kwizera mu buzima. Haleluya. Uzi iminsi umaze ariko ntuzi usigaje. Shakisha kuba mu buzima bwo gukora, kwemerwa n'Imana, kwemerwa n'Imana. Imana dufashe kandi ayo mashini makeya cyane, make kabisa, make kabisa. Reka twongere andi mashini menshi cyane, dushimira ijambo ry'Imana. Urakoze, Imana iguhe umugisha mwinshi cyane.